ngekwirwa abakurikiye cano igicumi cy'umuco nyarwanda TV nk'uko bisanzwe murasuzwa na nshimyumugabe jean Claude nk'uko nayo basezeranyije iyi cano igamije kubigisha umuco nyarwanda kwibukiranya ibyaranze umuco nyarwanda no gusigasira ururimi rw'ikinyarwanda ari ngobyi iduhetse nk'abanyarwanda twese iyi cano rero igamije kujya yigisha abana bakiri batoya ururimi rw'ikinyarwanda hakaba ari umuyoboro umwana ashobora kujyaho agakuraho umuco agakuraho umukoro wo mu rugo yahawe mu isomo ry'ikinyarwanda uyu munsi rero tudatinze tugiye gutangira ku isomo ritwigisha ubukwe mu muco nyarwanda mu muco nyarwanda habaga ubukwe hakabamo abantu benshi bari bashinzwe ngo ubukwe bugende neza tukaba tugiye kureba ubukwe uko bwagendaga ni ukuvuga ngo urava hano umenye uko basabaga ko batangaga umugeni mbese mu yandi magambo ni ubukwe tugiye kwigira kuri uru rubuga ni ubukwe buri ku ikoranabuhanga twatangiraga bavuga ushinzwe amagambo ushinjwamagambo ushinjwamagambo ugatangira ati nk'uko mubibonye mu kanya haje umushyitsi ntaratwibwira n'ubwo njye mbona amaso atari aya cyakora yahindutse ko yari asanzwe atemberera muri uru rugo ndabona atari ko yaje yaje agaragiwe n'abandi kandi ubundi yazaga wenyine cyangwa akazana n'abandi bantu nka babiri nyakubahwa mukuru w'umuryango wa rugendo abashyitsi baje singe wabaha ikaze mu rugo rwawe kandi uhibereye reka ngo uwo mwanya ubahe ikaze niba ngombwa uraza kubaha umwanya batubwire ikibagenzi umusangwa mukuru tubahaye ikaze abashyitsi bahire umuryango wa rugendo rero dukunda gusabana mudusanzwe twibereye mu busabane busoza umwaka amaze imanara abahungu banjye ntibabaze imanire simbise abavumba n'ubundi biryoshye ni ibisangirwa nimwumva mushize inyota muritahira dusigare mu busabane bwacu ushinzwe amagambo nyamara nubwo ntasoma ku mitima y'abantu ariko uyu mushyitsi ndabona asa n'urimo gusaba ijambo reka tumuhe umwanya ndabona asa n'ushaka kutubwira ikimugenza umukwe mukuru murakoze mbere na mbere mbanje kubashimira uko mwatwakiriye muri ubu busabane bwanyu muragahorana amazimana wenze iyi nzoga mutwakirije igikatsi yagitsikamiye neza ntiyashakiye ubwinshi mu mazi nshimye uko unzu uretse ko bitanatunguye buri gihe iwawe n'ibanjye turazi hambere twagize umugisha imana itanga iwacu ndetse n'iwanyu iraturemera iduhangamo urukundo imaze kutwita amazina tuvuye mu ngaragu iduha kubyara tubyara abahungu n'abakobwa mu bana rero bavutse mu muryango wa bazinura ari nawe mpagarariye barimo abakobwa n'abahungu ariko umwe w'umuhungu niwe waje aransanga aransanganyiriza aho icyifuzo ko atagishaka gukomeza kwitwa ingarama kirambi ko twamushakira kitwa umugabo tumushakira umuranga arazaho iwanyu ararambagiza aturangira umugeni muri uru rugo muri make twaje kubasaba umugeni witwa Mukandahiro ngihe narigenze nsanga nta mpamvu n'imwe ihari yatuma utampa umugeni cyane ko atari n'ubwa mbere ntabanje gusaba muri uru rugo si neza ko ntagira ibyaha yewe niyo haba hari igicumuro natanga ikiro ariko ibyaha byatuma munyu mu mugeni ibyo ntabyo umusangwa mukuru ko hano tugira abamukandahiro benshi urifuza mukandahiro wuhe dufite karine viviana cecile na virgine mukwe mukuru ndasaba mukandahira vijiniya umusangwa mukuru nabitegereje nsanga izo mfura ndeba mwazanye zicaye ku ntebe eshatu zibanza ntacyo nazivugaho ni abantu b'indahemuka cyakora abicaye kuri izo z'inyuma aho ntareba niba hari abantu bo mu muryango wacu bajya batembera ku mugote no muri izo nshe zihegereye wagira icyo yabavugaho akivuge umusangwa murakoze hari umukobwa wacu waje kumugote ahamara iminsi agaruka abasore baho baramuteye inda bw’iyo mpamvu njye numva tutabashyingira umukobwa wacu umukwe mukuru arakoze uri ugaragaje icyo yita ko ari ikibazo cyakora ndagira ngo mbamare impungenge uwo mukobwa ndamuzi yaje mu muryango wacu aho rose pe turamwondora agaruka abyibushye mukeka ko bamuteye inda si inda yatewe ahubwo arahageze ibiryo byacu biramuyoboka anywa inshyushyu anywa ikivuguto arabyibura ahubwo ubona virijiniya tubasaba naza akahamara kabiri azabyuba abatazi uko tugabura bazavuga ko yaje atwite umusangwa mukuru umugeni uramuhawe ariko ni umukobwa nimutumye inka nta kindi ntarenzaho ibindi nawe urabyibwiriza umukwe mukuru uhawe inka akura ubwatsi ariko uhawe umugeni arashimira ndagira ngo ngushimire ushimire mbikuye ku mutima uragahora ubyara abakobwa nzanire iyo nzoga mwana wanjye mushimire uyu muryango mpagarariye uzira ibyaha ariko ntuzire ijuru ikindi tuzira ni ukurongora abakobwa tutakoye ndi imbere yawe kandi ndi imbere yaba bagabo reka nisubirire mu mwanya wanjye ume abagabo bankoshe umusangwa mukuru ngira ngo wabyivuge ko atari ubwa mbere ukwa muri uyu muryango arya niba ubyibukangibutsa izo dukoshe umukwe mukuru ntabwo ari wowe wibagiwe inkwano ukosha kandi ari wowe ubyara abakobwa ikindi kandi sinakwibutsa uko nakoye wazicaniye n'inyirasenge w'umwana wawe ikindi kandi nawe zimaze kubyara urazikama gusa nzikwa zari umunani ariko uzabaye musangwa mukuru yeee ndumva koko uko twagukosheje ubyibuka nubu tugukosheje inyana umunani inyana umunani zari imfizi mu mahembe ngira ngo urabyumva umukwe mukuru abakirana batangana berekwa berekana aheza kugira ngo hatagira uvunika uyu munsi ndagira ngo ngo nk'uko nsanzwe ngo hirya ha mpagira uruguri nazanye n'umutahira wanjye kanuma ntago urukasha vayo uze unyegere uyu mwana w'umuhungu ni umugabo ariko ndamwita umwana kuko namubyaye ni umutahira w'izacu icyo bashaka ni inya umunani nkubwira kuzihanagura nakubwiye izo nshaka uko zimeze jyana n'umushumba wabo undebere imigongo yazo ingeso zazo n'ibibere byazo nibyo bibyara amata muzirongorane n'izindi barobanure mwishyu inyana umunani umushumba nkuko yabibabwiraga niko nabisanze inyana umunani nazishimye nzigejeje mu kiraro ni inyana nziza zifite imigongo miremire n'ibibero byiza mbese nazishimye musangwa mukuru ubwo inkwano zawe zashimwe umugeni uramuhawe wicara ugubwe neza ariko njye mfite impungenge ko mbona imbere aho wicaranye n'abasaza bafite uruhanga rw'uruharaze imvi nk'izange sinzi niba uwo usabira ari umwe muri abo ngabo umukwe mukuru ndasabira umuhungu wa bazinura witwa karinda nubwo tutazanye ntakeretse ko muri bunsabe ko abamuramutsa mutumaho mu ikoranabuhanga munkundiye rero mwazanyemerera akaza akabaramutsa tewukasha ariko rero mu gihe wanyakiraga ninjiye naje mfite ubutumwa amaze kubagezaho na natumwe n'abazinura yambwiye ati ngaho ugenda winjire mu kivugiza ubanda mukirize ubanse abiri umwana umugeni nanjye usigaye aha n'abasaza n'abakecuru bagutegeye impumbya ngaho ugenda nuza kugabana ucyuye umunyafu ugaruke unsange umwire niba urugendo wagize kwa rugendo rwaguhiriye ndagira ngo munyemerewe ngende hakibona usange abo basaza mbabwire ko mwampaye umugeni mbafashe kwitegura kugira ngo ejo cyangwa ejo bundi ni ingaruka gutebutsa mbasaba ko mwaduherekera muzasanga mfite ibyangombwa byose bikwiye muje kudushyingira maze natwe tuzabagerere mu ko mwakujurijemo erega mu buryo butaziguye nari nsezeye dore ko gusezera ari mu nzu nako hanze nimurabeho muragahorana imana umusangwa mukuru wazanye n'ababyeyi bonsa wazanye n'abasore wazanye n'abagabo b'amajigija n'ibikwerere reka nguhe impamba yabo umukobwa wanjye nagutwaza kugeze hariya ariko iyi nkwihereye uyigeze mu rugo ni iyabazanira bagutumye ugende uyimushyikirize kibe nk'ikimenyetso cy'uko wageze aho yagutumye umukwe mukuru sinongera kwicara kuko buryo uhawe impamba arahaguruka akagenda ariko reka mbaze nsabe umuhungu wanjye guherekeza umugeni we mfasha uherekeza uwo mukobwa umugeze ku muryango wa se hari inkingi yitwa kanagazi ufite uburenganzira bwo guhita kuri iyo nkingi yonyine rusika rw'umugendo niho abashyitsi bagarukira mu ndaburano ni ahase kuko imbere ari ahanyina mu ruhimbi ni aha abakobwa namara kukwereka intebe uzajya wicaraho waje kwa sobu kwe uhite ugaruka uze dutahe ejo cyangwa ejo bundi nzazana inzoga yo gutewutsa baduheke murakoze bari bakurikiye iyi cano igicumi cy'umuco nyarwanda TV muri make ubu ngubu ni ubukwe nyarwanda wabashije kubikurikira wese akaba yumvise icyo yakora kugira ngo ubukwe bube umuco kandi n'abana badukomokaho babashe kujya biga ibyaranze abasekuru n'abasekuruza babo bararikiye gukurikira iyi cano mu ndiramahoro y'imana